uyu munsi turasoma mwitangira igice cya 29 turasaba umutwe w'amagambo uvuga ngo Yakobo ajya kwa Labani atendera Rasheli imyaka 7. Yakobo akomeza urugendo agera mu gihugu cy'abanyaburasirazuba, abona iriba riri mu gasozi ririho imikumbi y'intama 3 ziryamye, kuko kuri iryo riba buhiraga imikumbi kandi igitare kigomeye amazi cyari kinini. Aho niho imikumbi yose yateraniraga bagatembagaza cya gitare, bakagikura ku munwa w'iriba bakuhira intama, bakagisubiza ku munwa w'iriba aho gihora. Yakobo abaza abungeri ati, bene data murava he? Baramusubiza bati, turabanyaharani. Arababaza ati, muzi Labani mwene Nahori? Baramusubiza bati, turamuzi. Arababaza ati, araho? Baramusubiza bati, araho, kandi dore umukobwa we Rasheli azanye intama. Arababwira ati, dore niburira igihe cy'amahindura nikirasohora, mwuhire intama mugende muziragire. Baramusubiza bati, nitubibasha imikumbi yose itaraterana. Bagatembagaza igitare bakagikura ku munwa w'iriba, nibwo turi bubone kuhira intama. Akivugana nabo, Rasheli azana intama ze, kuko ari we uziragira. Nuko Yakobo abonye Rasheli mwene Labani nyirarume n'intama za Labani nyirarume, yegera iriba atembagaza cya gitare, agikura ku munwa w'iriba yuhira umukumbi wa Labani nyirarume. Yakobo asoma Rasheli araturika ararira. Yakobo abwira Rasheli yuko ari mwene wabo wa se, ko ari mwene Rebeka, arirukanka abibwira se. Nuko Labani yumvise inkuru ya Yakobo mwishywa we, arirukanka aramusanganira, aramuhobera, aramusoma. Amujyana iwe abwira Labani ibyabaye byose. Labani aramubwira ati, nukuri uri amaraso yanjye n'ubura bwanjye, abana nawe ukwezi kumwe. Labani abaza Yakobo ati, kuko uri mwene wacu nicyo gituma unkorera ku busa? Urashaka ko nzaguhemba iki? Kandi Labani yari afite abakobwa 2, umukuru witwaga Leya, umuto yitwaga Rasheli. Leya yari afite amaso atabengerana, ariko Rasheli yari mwiza wese no mu maso ari heza. Yakobo abenguka Rasheli, asubiza Labani ati, ndagutendera imyaka 7 uzanshyingire Rasheli umukobwa wawe muto. Labani aramusubiza ati, kumuguha biruta kumuha undi muntu wese, gumana nanjye. Nuko Yakobo atendera imyaka 7 kugira ngo ahabwe Rasheli, imuhwanira n'iminsi mike kubw'urukundo amukunze. Labani arabanza amushyingira Leya. Yakobo atebutsa kuri Labani ati, nshyingira umugeni wanjye murongore, kuko ndangije iminsi yanjye. Labani atora abakwe baho bose, arabatekera, arabagaburira. Nimugoroba azana Leya umukobwa we, aramumushyingira, aramurongora. Labani atanga Zirupa umuja we, amuha umukobwa we Leya ho indongoranyo. Mu gitondo Yakobo abona ari Leya, abaza Labani ati, wangize ibiki? Rasheli si we natendeye, ni iki gitumye undiganya utyo? Labani aramusubiza ati, iwacu nibagenza batyo, gushyingira umuto basize umukuru. Mara iminsi 7 y'uwo tubone kugushyingira n'uriya iyindi myaka 7 uzatenda. Yakobo atendera Rasheli indi myaka 7. Yakobo abigenza atyo, amara iminsi 7 ya Leya. Labani amushyingira Rasheli umukobwa we. Kandi Labani atanga Biruha umuja we, amuha Rasheli umukobwa we ho indongoranyo. Yakobo arongora na Rasheli, akundwa akaza Rasheli, anyungwa akaza Leya. Atenda kuri Labani indi myaka 7. Uwiteka abona ko Leya anyungwa akaye, azibura inda ye, ariko Rasheli yari ingumba. Leya asama inda, abyara umuhungu, amwita Rubeni ati, nuko Uwiteka yabonye umubabaro wanjye, noneho umugabo wanjye azankunda. Asama indi nda, abyara umuhungu ati, kuko Uwiteka yumvise nkungwakaye, nicyo gitumye anyongera n'uyu, amwita Simiyoni. Asama indi nda, abyara umuhungu ati, noneho ndafatana n'umugabo wanjye, kuko twabyaranye abahungu 3, nicyo cyatumye yitwa Lewi. Asama indi nda, abyara umuhungu ati, ubu ndashima Uwiteka, nicyo cyatumye amwita Yuda, abarekeye kubyara.
itangira igice cya 30 turasanga umutwe w'amagambo uvuga ngo abaja babyarana na Yakobo. Rasheli abonye yuko atabyaranye na Yakobo agirira mukuru we ishyari, abwira Yakobo ati mabana nutabama simbaho. Rasheli yikongereza uburakari bwa Yakobo aramubaza ati ndi mu cyimbo cy'Imana se ko ariyo yakwimye imbuto iva mu nda yawe? Aramusubiza ati dore umuja wanjye Biruha umugira inshoreke kugira ngo abyarire ku mavi yanjye nanjye mbonera urubyaro kuri we. Amushyingira Biruha umuja we, Yakobo amugira inshoreke. Biruha asama inda abyarana na Yakobo umuhungu. Rasheli avuga ati Imana inciriye urubanza ndatsinda kandi inyumviye umuhungu, icyo cyatumye amwita Dani. Biruha umuja wa Rasheli asama indi nda abyarana na Yakobo umuhungu wa kabiri. Rasheli aravuga ati nyiranije mwene data gukirana gukabije ndamutsinda, amwita Nafutali. Leya abonye yuko yarekeye aho kubyara yenda Zilupa umuja we amushyingira Yakobo. Zilupa umuja wa Leya abyarana na Yakobo umuhungu. Leya aravuga ati mbonye umugisha, amwita Gadi. Zilupa umuja wa Leya abyarana na Yakobo umuhungu wa kabiri. Leya aravuga ati ndahiriwe kuko abakobwa bazanyita umunyehirwe, amwita Asheri. Mu isarura ry'ingano Rubeni ajya mu gasozi abona Madudayimu ayazanira nyina Leya. Rasheli abwira Leya ati ndakwinginze Madudayimu y'umwana wawe. Nawe aramusubiza ati kuntwara umugabo biroroheje, none urashaka kuntwara n'Amadudayimu y'umwana wanjye? Rasheli aramusubiza ati noneho iri joro arakurarira numa Madudayimu y'umwana wawe. Yakobo nimugoroba ava mu rwuri, Leya arasohoka aramusanganira, aramubwira ati ukwiriye kundarira kuko nanze Amadudayimu y'umwana wanjye w'ibihembo. Amurarira iryo joro. Imana yumvira Leya asama inda abyarana na Yakobo umuhungu wa gatanu. Leya aravuga ati Imana impaye ibihembo kuko nashyingiye umugabo wanjye umuja wanjye, amwita Isakari. Leya asama indi nda abyarana na Yakobo umuhungu wa gatandatu. Leya aravuga ati Imana impaye impano nziza, noneho umugabo wanjye azabana nanjye kuko twabyaranye abahungu batandatu, amwita Zebuluni. Hanyuma abyara umukobwa amwita Dina. Rasheli abyara Yosefu. Imana yibuka Rasheli iramwumvira izibura inda ye. Asama inda abyara umuhungu ati Imana inkuyeho igitutsi, amwita Yosefu, ati Uwiteka anyongera undi muhungu. Yakobo ashaka gusubirayo. Nuko Rasheli amaze kubyara Yosefu, Yakobo abwira Labani ati nsezerera ngende njye iwacu mu gihugu cyacu, abagore banjye n'abana banjye nagutenderagaho nigendere, kuko uzi gutenda nagutenzeho. Labani aramubwira ati icyampa nkakugiriraho umugisha, kuko nahanuye yuko ari ku bwawe Uwiteka yamereye umugisha. Ati nca ibihembo nzaguha nzajya mbitanga. Aramusubiza ati uzi uko nagutenzeho kandi uko amatungo yawe yabaye nyaragira, kuko ayo wari ufite naraza yari make, none yarororotse aba menshi cyane. Uwiteka yaguhaye umugisha aho naganaga hose, none nzabona ryari bitungisha urwanjye rugo? Aramubaza ati nzaguhemba iki? Yakobo aramusubiza ati ntacyo uzamemba, ahubwo nunkorera iki nzongera nkuragirire umukumbi nkurinde. Uyu munsi ndaca mu mukumbi wawe wose, nkuremo intama z'ubugondo zose n'iz'ibitobo zose, n'intama z'ibikara zose, n'ihene z'ibitobo n'iz'ubugondo. Izimeze zityo zizaba ibihembo byanjye. Gukiranuka kwanjye kuzamburanira gutya, hanyuma nuza kwitegereza ibihembo byanjye biri imbere yawe, ihene yose itari ubugondo cyangwa igitobo, n'intama yose itari igikara, n'izimboneka uzazita inyibano. Labani aramusubiza ati nkunze ko byaba bityo. Nuko uwo munsi arobanura amapfizi y'ihene y'ibihuga n'inyagazi z'ubugondo n'iz'ibitobo zose, ihene yose ifite ibara ry'umweru n'intama z'ibikara zose, aziha abahungu be. Hagati yabo na Yakobo ahashyira urugendo rw'iminsi 3. Yakobo aragira imikumbi ya Labani isigaye. Yakobo yenda uduti tw'imirebeni tubisi n'utw'imiruzi n'utw'imyarumoni, adushishuraho amabara maremare asa n'imisengo.
agaragaza umweru wo kuri two, ashyira uduti yashishuye ku bibumbiro byo ku mabuga aho imikumbi iri bunywere. Zarindaga uko zije kunywa. Imikumbi yarindiraga imbere y'utwo duti, zikabyara iz'ibihuga n'iz'ubugondo n'iz'ibitobo. Yakobo akarobanura izivutse, akerekeranya izo mu mukumbi wa Labani, n'iz'ibihuga n'iz'ibikara, agashyira imikumbi y'ukwayo, ntayiteranye n'iya Labani. Kandi uko inziza zo mu mukumbi zirinze, Yakobo yashyiraga twa duti ku bibumbiro imbere y'umukumbi, kugira ngo zitegere hagati yatwo, ariko zaba mbi ntadushireho. Bituma imbi ziba iza Labani, inziza zikaba iza Yakobo. Uwo mugabo agwiza ubutunzi cyane, agira imikumbi myinshi n'abaja n'abagaragu n'ingamiya n'indogobe. Itangira igice cya 31. Yakobo ahungana n'abagore be n'abana. Bukeye Yakobo yumva amagambo y'abahungu ba Labani ko bavuga bati, ibyari ibya data Yakobo yabimwatse byose, kandi ku byari ibya data niho yakuye ubutunzi afite bwose. Yakobo abona yuko Labani atakimureba nk'uko yamurebaga mbere. Uwiteka abwira Yakobo ati, subira mu gihugu cya ba sogokuruza muri bene wanyu, nanjye nzabana nawe. Yakobo atumira Rasheli na Leya ngo baze mu rwuri aho umukumbi we uri. Arababwira ati, nabonye so atakindeba nk'uko yandebaga mbere, ariko Imana ya data ihorana nanjye. Namwe muzi yuko nakoreye so uko nashoboye kose, kandi so yagiye andiganya ahindura ibihembo byanjye incuro 10, ariko Imana ntiyamukundiye kugira icyo antwara. Yambwira ati, iz'ubugondo nizo zizaba ibihembo byawe, umukumbi wose ukabyara iz'ubugondo. Yambwira ati, iz'ibihuga nizo zizaba ibihembo byawe, umukumbi wose ukabyara ibihuga. Uko niko Imana yatse so amatungo ye ikayama. Kandi ubwo umukumbi warindaga, nubuye amaso ndota mbona amapfizi y'ihene yimije umukumbi, yari ibihuga n'ubugondo n'ibitobo. Marayika w'Imana amamagarira mu nzozi ati, Yakobo, nditaba ni karame. Arambwira ati, ubura amaso urebe. Amapfizi y'ihene yimije umukumbi yose, n'ibihuga n'ubugondo n'ibitobo, kuko nabonye ibyo Labani akugira byose. Ndi Imana y'i Beteli, aho wasigiye amavuta ku nkingi ukamiga umuhigo. Haguruka uve muri iki gihugu usubire mu gihugu wavukiyemo. Rasheli na Leya baramubaza bati, mu rugo rwa data hari umugabane cyangwa ibyo tuzaragwa tugifiteyo? Ntaduhwanya n'abahandi, kuko yatuguze akarya ibiguzi byacu. Ubutunzi bwose Imana yatse data ni ubwacu n'abana bacu. Nuko icyo Imana ikubwiye cyose ugikore. Yakobo arahaguruka, ashyira abana be n'abagore be ku ngamiya, ajyana n'amatungo ye yose n'ubutunzi bwose yaronse. Amatungo yaronyeye i Padanaramu, kugira ngo ajye kwa se Isaka mu gihugu cy'i Kanani. Labani yari agiye gukemuza intama ze, maze Rasheli yiba ibishushanyo by'ibigirwamana bya se. Yakobo yiyiba Labani Umwaramu, kuko atamubwiye yuko ahunga. Nuko ahungana ibyo afite byose, arahaguruka yambuka uruzi, agenda yerekeje ku musozi w'i Galeyadi. Labani akurikira Yakobo amurakariye. Ku munsi wa gatatu babwira Labani yuko Yakobo yahunze. Ajyana bene wabo aramukurikira, amugereraho iminsi 7, asanga ari ku musozi w'i Galeyadi. Imana isanga Labani Umwaramu mu nzozi nijoro, iramubwira iti, wirinde nugira icyo ubwira Yakobo ari icyiza ari n'ikibi. Labani afatira Yakobo. Yakobo yari abambye ihema rye ku musozi. Labani na bene wabo nabo bayabamba ku musozi w'i Galeyadi. Labani abaza Yakobo ati, icyo wakoze icyo ni iki, kunyiyiba ukajyana abakobwa banjye nk'abanyagano? Watewe n'iki guhunga rwihishwa ukanyiyiba? Ntumbwire ngo ngusezeresheho ibiganiro by'ibyishimo n'indirimbo n'ishako n'inanga. Ntunkundire gusoma abuzukuru banjye n'abakobwa banjye. Wakoze iby'ubupfu. Nabasha kugira icyo mbatwara? Ariko Imana ya so yambwira ijoro iti, wirinde ntugire icyo ubwira Yakobo ari icyiza ari n'ikibi. None ubwo ugiye rwose, kuko ukumbuye cyane inzu ya so, ni iki cyatumye wiba imana zanjye?
Yakobo asubiza Labani ati irya mbere ni uko natinye ko wanyaga abakobwa bawe, irya kabiri uwo uri bubona n'imana zawe ntazabeho imbere ya bene wacu, saka icyawe kiri mu byanjye ukijyane. Kuko Yakobo yari atazi yuko Rasheli yazibye. Labani yinjira mu ihema rya Yakobo no mu rya Leya no mu ya za nshoreke zombi arazibura. Ava mu ihema rya Leya yinjira mu rya Rasheli. Rasheli yari yenze bya bigirwamana abishyira mu matandiko y'ingamiya ayicaraho. Labani asaka mu ihema hose arabibura. Rasheli abwira se ati ntundakarire databuja yuko naguhagurukiye, nuko ndi mu mihango y'abakobwa. Arasaka abura bya bigirwamana. Yakobo ararakara atonganya Labani aramubaza ati nagucumuyeho iki? Nakoze cyaha ki cyatumye unkurikira vuba vuba? None usatse mu bintu byanjye byose, ubonye iki cyo mu byo mu rugo rwawe? Kizane hano gishyira imbere ya bene wacu na bene wanyu badukiranure. Imyaka 20 twabanye, intama zawe n'ihene zawe n'inyagazi ntizaramburaga amapfizi y'intama yo mu mikumbi yawe sinayariye. Yicwaga n'inyamaswa sinakuzaniraga ikirira nayishyiraga ku mubare wanjye. Wandihishaga izibwe naho haba ku manywa cyangwa nijoro. Nameraganya ku manywa nicwaga n'umwuma, nijoro nkicwa n'imbeho, ibitotsi bikanguruka. Iyo myaka uko ari 20 nabaga iwawe. Nagutendeyeho abakobwa be bombi imyaka 14, mara imyaka 6 nkorera umukumbi wahinduye ibihembo byanjye inshuro 10. Iyaba Imana ya data, Imana ya Aburahamu, iyo Isaka yubaha itabanye nanjye, nuba warabuze kunsezera ntacyo mfite. Imana yabonye kugirirwa nabi kwanjye n'umuruho w'amaboko yanjye, iri joro ryakeye iragukangara. Yakobo na Labani basezerana. Labani asubira iwabo. Labani asubiza Yakobo ati abakobwa ni abakobwa banjye, n'abana n'abanjye, n'imikumbi n'iyanjye, ibyo ureba byose ni ibyanjye. None nabasha ne kugira icyo ntwara abakobwa banjye cyangwa abana babyaye? None njye nawe dusezerane isezerano riba umuhamya hagati yacu. Yakobo yenda ibuye arishinga nk'inkingi. Yakobo abwira bene wabo ati nimuteranye amabuye. Barayazana barema igishyinga, basangirira kuri icyo gishyinga. Labani acyita Yegarisahaduta, Yakobo nawe acyita Garedi. Labani aravuga ati iki gishyinga ni umuhamya hagati yacu uyu munsi. Icyo cyatumye cyitwa Garedi kandi cyitwa na Mispa, kuko Labani yavuze ati Uwiteka agenzure hagati yacu nituba tutakibonana. Nugirira nabi abakobwa banjye cyangwa nubaharika, nta wundi uri kumwe natwe, dore Imana niyo muhamya hagati yacu. Kandi Labani abwira Yakobo ati dore iki gishyinga ni inkingi nshinze hagati yacu. Iki gishyinga kiba umuhamya n'inkingi nayo iba umuhamya yuko nazarenga iki gishyinga ngo nze aho uri, nawe ko utazarenga iki gishyinga n'iyi nkingi ngo uze aho ndi, kugirirana nabi. Imana ya Aburahamu, Imana ya Nahori, Imana ya se wa bombi idukiranure. Yakobo arahira iyo se Isaka yubaha. Yakobo atambira igitambo kuri wa musozi, ahamagara bene wabo arabagaburira, barasangira, barara kuri wa musozi buracya. Itangira igice cya 32. Turasaba umutwe w'amagambo uvuga ngo Labani azinduka kare mu gitondo, asoma abuzukuru be n'abakobwa be, abasabira umugisha. Labani aragenda asubira iwabo. Abamarayika b'Imana babonekera Yakobo. Yakobo akomeza urugendo, abamarayika b'Imana bahura nawe. Yakobo ababonye aravuga ati aba ni umutwe w'ingabo z'Imana. Yita aho hantu Mahanayimu. Yakobo atuma intumwa ngo zimubanzirize zijye kwa Esawu mwene se mu gihugu cy'Iseyiri mu ishyamba rya Edomu. Arabategeka ati muzabwire databuja Esawu muti mugaragu wa Yakobo ngo yabanaga na Labani ageze ubu, kandi muti afite inka n'indogobe n'imikumbi n'abagaragu n'abaja. None adutumye kuza kubikubwira databuja kugira ngo akugirireho umugisha. Intumwa za Yakobo zibwira Esawu, intumwa za Yakobo zimubwira yuko Esawu aza. Izo ntumwa zisubiraho Yakobo ari,
ziramubwira ziti twageze kuri mwene so Esawu kandi araza kugusanganira azanye n'abantu 400. Yakobo aratinya cyane ahagarika umutima, abantu bari kumwe nawe n'imikumbi n'amashyo n'ingamiya abigabanyamo imitwe ibiri ati Esawu yatungukira ku mutwe umwe akawurimbura usigaye wakira. Kandi Yakobo arambaza ati Mana ya sogokuru Aburahamu, Mana ya data Isaka, Uwiteka, niwambwiye uti subira mu gihugu cyanyu no muri bene wanyu, nanjye nzakugira neza. Ku mbabazi zose n'umurava wose wagira umugaragu wawe, sinari nkwiriye guhabwaho n'ibyoroheje hanyuma y'ibindi, kuko nambutse Yorodani iyo mfite inkoni nsa, none mpindutse imitwe ibiri. Ndakwinginze unyize mwene data Esawu, kuko mutinya ngo ataza akanyicana n'abana ba nyina. Nawe warambwiye uti sinzabura kukugirira neza, nzahwanya urubyaro rwawe n'umusenyi wo ku nyanja utabarika. Aharara iryo joro yenda ku byo yari afite ngo abihe Esawu mwene seho impano, ihene z'abagazi 200 n'iz'amapfizi 20 n'intama z'abagazi 200 n'iz'amapfizi 20 n'ingamiya z'ingore 30 n'imicanda yazo yonkaga n'inka 40 n'amapfizi 10 n'indogobe z'ingore 20 n'ibyana byazo 10. Abiha abagaragu be umukumbi wose ukwawo, arababwira ati nimunjye imbere mujye mushyira intera hagati y'umukumbi n'undi. Abwira ugiye imbere ati Esawu mwene data nimuhura akakubaza ati uri uwande kandi urajya he, kandi n'ibyo ushoreye ni ibyande, maze umubwire uti ni iby'umugaragu wa Yakobo, ni impano uhawe databuja Esawu, kandi dore nawe ari inyuma yacu. Maze abitegeka n'uwa kabiri n'uwa gatatu n'abakurikiye iyo mikumbi bose ati aba ariko mubwire Esawu nimumubona, kandi muti dore n'umugaragu wa Yakobo ari inyuma yacu, kuko yibwiye ati ndamwuruza impano zingiye imbere, maze nyuma tubona n'ahari aranyemera. Nuko izo mpano zimujya imbere, aharara na iryo joro n'umutwe w'abantu be. Yakobo akirana na marayika w'Imana. Abyuka muri iryo joro ajyana n'abagore be bombi n'inshoreke ze zombi n'abana be uko ari 11. Yambuka icyambu cya Yaboki arabajyana, abambutsa uwo mugezi, yambutsa n'ibyo yari afite byose. Yakobo asigarayo wenyine. Haza umugabo aramukiranya, bageza mu museke. Abonye yuko atamutsinze, akora ku mutsi wo kunyonga y'itako rye. Umutsi wo kunyonga y'itako rya Yakobo urareguka bagitsirana. Uwo mugabo aramubwira ati ndekura kuko umuseke utambitse. Aramusubiza ati sinkure kurutamaye umugisha. Aramubaza ati witwa nde? Aramusubiza ati ndi Yakobo. Aramubwira ati ntukitwa Yakobo kundi, ahubwo uzitwa Isiraheli, kuko wakiranije Imana n'abantu ukanesha. Yakobo aramubwira ati ndakwinginze mbwira izina ryawe. Aramubaza ati niki gitumye umbaza izina ryanjye? Amuherayo umugisha. Yakobo yita aho hantu Penuweli, ati ndebesheje Imana amaso sinapfa. Izuba rirasa akirenga, Penuweli acumbagizwa n'ikibero cye. Ibyo nibyo bituma Abisirayeli batarya umutsi wo kwita ko uri ku kibero na bugingo n'ubu, kuko wa mugabo yakoze ku mutsi wo kunyonga yita ko rya Yakobo. Igice cya 33 mu itangiro turasaba umutwe w'amagambo uvuga ngo Yakobo yuzura na Esawu agura ubutaka i Shekemu. Yakobo yubura amaso, arebye abona Esawu azanye n'abantu 400, agabanya abana Ahareya be na Rashela be n'inshoreke zombi abazo. Ashyira imbere inshoreke n'abana bazo, akurikizaho Leya n'abana be, basezererwa na Rasheli na Yosefu. Maze ubwe abarangaza imbere, yikubita hasi 7 arinda ageraho yegereye mwene se. Esawu arirukanka ajya kumusanganira, aramuhobera, begamiranya amajose, aramusoma, bombi bararira. Esawu yubura amaso abona ba bagore n'abana, aramubaza ati abo muri kumwe bariya ni abahe? Aramusubiza ati abo n'abana Imana yahereye umugaragu wawe ubuntu bwayo. Maze za nshoreke zigira hafi zo n'abana bazo, bikubita hasi, na Leya n'abana be bigira hafi, bikubita hasi. Akurikiraho Yosefu na Rasheli, bigira hafi bikubita hasi.
aramubaza ati umukumbi twahuye wose n'uw'iki? Aramusubiza ati ni ukugira ngo nkugireho umugisha databuja. Esawu aramusubiza ati ibyo mfite birahagije mwana wa data, ibyo ufite ubyiharire. Yakobo aramubwira ati oya ndakwinginze, niba nkugireho umugisha emera impano nguhaye, kuko mbonye mu maso hawe nk'uko umuntu abona mu maso h'Imana ukanezererwa. Ndakwinginze emera impano yanjye bakuzaniye, kuko Imana yamereye ubuntu kandi mfite ibinkwiriye byose. Aramugomera arayemera. Aramubwira ati dukomeze urugendo tugende, nanjye ndakujya imbere. Aramubwira iti databuja, uzi yuko abana badafite imbaraga kandi ko imikumbi n'amashyo mfite byonsa, babigendesha uruhato naho waba umunsi umwe gusa byapfa byose. Ndakwinginze databuja, ujye imbere y'umugaragu wawe, nanjye ndagenda buhoro nk'uko kugenda kw'amatungo nshoreye kuri, kandi nk'uko kugenda kw'abana kuri, ngusange databuja i Seyiri. Esawu aramusubiza ati reka ngusigire bamwe mu bo turi kumwe. Yakobo aramubaza ati n'abiki? Nkugireho umugisha databuja. Nuko Esawu uwo munsi asubirayo, agumya kugenda ajya i Seyiri. Yakobo ajya i Sukoti, yubakayo inzu, acirayo amatungo y'ibiraro, nicyo cyatumye aho hantu hitwa i Sukoti. Yakobo asohora amahoro mu mudugudu Shekemu wo mu gihugu cy'i Kanani ubwo yavaga i Padanaramu. Abamba amahema imbere y'umudugudu. Isambu yabambyeho ihema rye ayigura na bene Hamori se wa Shekemu ibice by'ifeza 100, yubakaho igicaniro acyita Eli Elohe Isirayeli. Itangiriro gice cya 34. Mutwe w'amagambo uravuga ngo Shekemu akinda Dina umukobwa wa Yakobo. Dina umukobwa wa Leya uwo yabyaranye na Yakobo arasohoka ajya kugenda abakobwa bo muri icyo gihugu. Shekemu mwene Hamori umuhivi, umutware mukuru w'icyo gihugu, aramubona, aramwenda, aryamana nawe, aramukinda. Amarira umutima kuri Dina umukobwa wa Yakobo, aramukunda, amubwira neza. Shekemu abwira se Hamori ati sabira uyu mukobwa. Yakobo yumva yuko Shekemu yononye Dina umukobwa we, abahungu be bari mu matungo mu rwuri. Yakobo araceceka ageza aho baziye. Hamori se wa Shekemu aragenda ngo ajye kujya inama na Yakobo. Bene Yakobo babyumvise bava mu rwuri barataha, barababara kandi bararakara cyane, kuko yakoreye ikizira mu Bisiraheli, ari icyo kuryamana n'umukobwa wa Yakobo bidakwiriye gukorwa. Hamori ajya inama nabo bati umutima w'umuhungu wanjye Shekemu wigombye umukobwa wanyu, ndabinginze mumunshyingire kandi munshyingirane natwe, mudushyingire abakobwa banyu, namwe murongore abakobwa bacu, kandi muzaturana natwe. Igihugu kizaba imbere yanyu ngo mujye aho mushaka, mugitundemo, mukironkemo ibintu. Shekemu abwira se wa Dina n'abasaza bati mbagirireho umugisha, icyo muzanca cyose nzakibaha, inkwano n'impano muzanyaka uko bizangana kose nzabibaha uko mubinyatse, ariko munshyingire uwo mukobwa. Basaza ba Dina bicisha Shekemu uburiganya. Basaza ba Dina bicisha Shekemu nabe uburiganya. Bene Yakobo basubizanya uburakari Shekemu na Hamori se, kuko yononye Dina mushiki wabo. Baramubwira bati ntitwabasha gushyingira mushiki wacu umuntu utakebwe, kuko ibyo byadutera isoni. Icyatuma twemera ibyo ni kimwe gusa, ko muba nkatwe, ngo umugabo wese wo muri mwe akebwe, niho tubashyingira abakobwa bacu, tukarongora abakobwa banyu, tugaturana nabo, tukaba ubwoko bumwe. Ariko nimutatwumvira ngo mukebwe, tuzajyana umukobwa wacu twigendere. Amagambo yabo anezeza Hamori na Shekemu mwene Hamori. Uwo muhungu ntiyatindiganya kubikora, kuko yanezererwaga umukobwa wa Yakobo, kandi Shekemu yari afite icyubahiro kiruta icy'ab'inzu ya se bose. Hamori na Shekemu umuhungu we bajya mu marembo y'umudugudu wabo, bajya inama n'abagabo bo mu mudugudu bati abo bantu ntibashaka kurwana natwe, nuko bature mu gihugu bagitundemo, kuko igihugu ari kigari bakagikwirwamo.
turungure abakobwa babo tubashyingire abacu. Ariko icyatuma batatwumvira bakemera guturana natwe tukaba ubwoko bumwe ni iki gusa, ni uko umugabo wese wo muri twe akebwa nk'uko bo bakebwe. Mbese inka zabo n'ibintu byabo n'amatungo yabo yose ntibizabe ibyacu? Tubemerere gusa, nabo bazaturana natwe. Hamori na Shekemu umuhungu we bumvirwa n'abavaga mu irembo ry'umudugudu wabo bose. Umugabo wese arakebwa wavaga mu irembo ry'umudugudu wabo wese. Maze ku munsi wa gatatu barushijeho kubabara, bene Yakobo babiri, Simiyoni na Lewi, basaza ba Dina, benda inkota zabo, batera umudugudu gitunguro, bica abagabo muri wo bose, bicisha Hamori na Shekemu umuhungu we inkota. Bakura Dina mu nzu ya Shekemu baragenda. Bene Yakobo bacuza intumbi, basahura mu mudugudu babahora konona mushiki wabo. Banyaga imikumbi yabo n'amashyo yabo n'indogobe zabo n'ibintu byari mu mudugudu n'ibyo mu gasozi. Banyaga ubutunzi bwabo bwose, bafatamira abana babo bose n'abagore babo n'ibyari mu mazu yabo byose. Maze Yakobo abwira Simiyoni na Lewi ati, mumpagaritse umutima kuko mutumye nanga urunuka na bene igihugu, Abanyakanani n'Abeferezi, kandi umubare wacu ari muke. Bazaterana bose bantere, nanjye nzarimbukana n'inzu yanjye. Baramubaza bati, bikwiriye ko agira mushiki wacu atyo nk'aho yari maraya? Itangiriro igice cya 35. Turasanga umutwe w'amagambo uvuga ngo Rasheli apfa amaze kubyara Benyamini. Imana ibwira Yakobo iti, haguruka uzamuke ujye i Beteli utureyo, wubakireyo igicaniro Imana yakubonekeye ubwo wahungaga Esawu mwene so. Maze Yakobo abwira abo mu rugo rwe n'abo bari kumwe bose ati, mukure imana z'abanyamahanga ziri muri mwe, mwizirire mwambare indi myenda. Duhaguruke tuzamuke tujye i Beteli, nanjye nzubakirayo igicaniro Imana. Yanyumviye ku munsi w'umubabaro wanjye, kandi yagendanaga nanjye mu nzira nagenzemo. Baha Yakobo imana z'abanyamahanga zose bari bafite n'impeta zari mu matwi yabo. Yakobo abihisha munsi y'igiti cyitwa umwera cyari hafi y'Ishekemu. Baragenda, Imana itera ubwoba imidugudu ibagose, ntibakurikira bene Yakobo. Nuko Yakobo asohora iruzi, niyo Beteli, iri mu gihugu cy'i Kanani, we n'abantu bose bari kumwe. Yubakayo igicaniro, yita aho hantu Eli Beteli, kuko ariho Imana yamwihishuriye ubwo yahungaga mwene se. Kandi Debora wareraga Rebeka arapfa, bamuhamba hepfo y'i Beteli munsi y'igiti cyitwa umweroni, bacyita Aronibakuti. Imana yongera kubonekera Yakobo agarutse avuye i Padanaramu, imuha umugisha. Imana iramubwira iti, witwa Yakobo, ntuzitwa Yakobo kundi, ahubwo Isiraheli niryo rizaba izina ryawe. Nuko imwita Isiraheli. Imana iramubwira iti, ndi Imana ishobora byose, wororoke ugwire. Ishyanga n'iterano ry'amoko bizagukomokaho, abami bazakomoka mu rukiryi rwawe. Kandi igihugu nahaye Aburahamu na Isaka nzakiguha nawe, n'urubyaro rwawe ruzakurikiraho nzarugiha. Imana imusigaho bavuganiraga irazamuka. Yakobo ashinga inkingi y'amabuye aho yavuganiraga nayo, ayisukaho ituro ry'ibyo kunywa, ayisukaho n'amavuta yerayo. Yakobo yita aho hantu yavuganiye n'Imana Beteli. Bava i Beteli baragenda, bari bashigaje akarere bakagera muri Ufurata. Rasheli araramukwa aragumirwa. Kandi akigumiwe, umubyaza aramubwira ati, witinya, kuko uri bubyara undi muhungu, kandi mu ipfa rye ubugingo bwe buri mu igenda. Yita umwana Benoni, ariko se amwita Benyamini. Rasheli arapfa, bamuhamba mu nzira ijya muri Ufurate, niho Betelehemu. Yakobo ashinga inkingi ku gituro cye, ariyo nkingi y'igituro cya Rasheli ikiriho na bugingo n'ubu. Isiraheli aragenda abamba ihema hirya y'inzu ndende y'amatafari yo muri Ederi, bene Yakobo. Kandi Isiraheli agituye muri icyo gihugu, Rubeni aragenda asambana na Biruha inshoreke ya se. Isiraheli arabimenya. Abahungu ba Yakobo bari 12, Abareya ni Rubeni imfura ya Yakobo, na Simiyoni na Lewi na Yuda na Isakari na Zebuluni, Abarasheli ni Yosefu na Benyamini.
aba Biruha umuja wa Rasheli ni Dina na Nafutali, aba Zirupa umuja wa Leya ni Gadi na Asheri. Abo nibo bahungu ba Yakobo yabyariye i Padanaramu. Yakobo agera kwa se Isaka i Mamure kuri Kiriyata Aruba, niho Heburoni, aho Aburahamu na Isaka baturaga. Iminsi Isaka yaramye ni imyaka 180. Isaka umwuka urahera arapfa, asanga bene wabo ageze mu zabukuru. Esawu na Yakobo abana be baramuhamba. Itangiriro igice cya 36. Abuzukuruza ba Esawu. Uru ni rwo rubyaro rwa Esawu, niwe Edomu. Esawu yarongoye abanyakananikazi, Ada umukobwa wa Eloni Muheti na Oholibama umukobwa wa Ana mwene Sibeyoni Umuhivi, na Basemati umukobwa wa Ishimayeli mushiki wa Nebayoti. Ada abyara na Esawu Elifazi. Basemati abyara Lewi. Oholibana abyara Yewushi na Yaramu na Kora. Abo nibo bahungu ba Esawu yabyariye mu gihugu cy'i Kanani. Esawu ajyana abagore be n'abahungu be n'abakobwa we n'abantu bose bo mu rugo rwe n'inka ze n'amatungo ye yose n'ibintu bye byose yaronyeye mu gihugu cy'i Kanani, ajya mu kindi gihugu ngo atandukane na mwene se Yakobo, kuko ubutunzi bwabo bwari bwinshi bugatuma badashobora guturana. Igihugu cy'ubusuke bwabo nticyabakwiraga ku bw'amatungo yabo. Esawu atura ku musozi Seyiri. Esawu niwe Edomu. Uru ni rwo rubyaro rwa Esawu, sekuruza w'Abedomu bo ku musozi Seyiri. Bene Esawu aya niyo mazina yabo: Elifazi mwene Ada muka Esawu, na Reweli mwene Basemati muka Esawu. Bene Elifazi bari Temani na Omari na Sefo na Gatamu na Kenazi, kandi Timuna yari inshoreke ya Elifazi mwene Esawu, abyana Elifazi Amaleki. Abo nibo buzukuruza ba Ada muka Esawu, kandi aba nibo bene Lewi na Hati na Zera na Shama na Miza. Abo nibo buzukuru ba Basemati muka Esawu, kandi aba nibo bene Oholibama muka Esawu mukobwa wa Ana mwene Sebiyoni, abyara na Esawu Yewushi na Yaramu na Kora. Aba nibo batware bakomotse mu bahungu ba Esawu. Bene Elifazi imfura ya Esawu naba: umutware Temani n'umutware Omari n'umutware Sefo n'umutware Kenazi n'umutware Kora n'umutware Gatamu n'umutware Amaleki. Abo nibo batware bakomotse kuri Elifazi mu gihugu cya Edomu. Abo nibo buzukuru ba Ada, kandi abo nibo bene Reweli mwene Esawu, umutware Nahati n'umutware Zera n'umutware Shama n'umutware Miza. Abo nibo batware bakomotse kuri Reweli mu gihugu cya Edomu. Abo nibo buzukuru ba Basemati muka Esawu, kandi aba nibo bene Oholibama muka Esawu, umutware Yewushi n'umutware Yaramu n'umutware Kora. Abo nibo batware bakomotse kuri Oholibama muka Esawu umukobwa wa Ana. Abo nibo bo mu nda ya Esawu. Abo nibo batware babo. Uwo niwe Edomu. Urubyaro rwa Seyiri. Aba nibo bene Seyiri Umuhori, bene icyo gihugu: Lotani na Shobali na Sebiyoni na Ana na Dishoni na Eseri na Dishani. Abo nibo batware bavuye mu Bahori, abana ba Seyiri bo mu gihugu cya Edomu. Bene Lotani bari Hori na Hamamu mushiki wa Lotani yari Timuna. Kandi aba nibo bene Shobali: Arivani na Manahati na Eberi na Shefu na Onamu. Kandi aba nibo bene Sebiyoni: Ayiya na Ana. Ana uwo niwe wabonye amashyuza mu butayu akiragira indogobe za se Sebiyoni. Kandi aba nibo bene Ana: Dishoni na Oholibama umukobwa wa Ana. Kandi aba nibo bene Dishoni: Hemudani na Eshibani na Yitarani
na Kerani, kandi aba ni bo bene Esiri, Biruhani na Zavani na Yakini, kandi aba ni bo bene Dishani, Usi na Arani, kandi aba ni bo batware bavuye mu Bahori, umutware Rotani n'umutware Shobali n'umutware Sebiyoni n'umutware Ana n'umutware Dishoni n'umutware Eseri n'umutware Dishani. Abo ni bo batware bavuye mu Bahori nk'uko abatware babo bari mu gihugu cy'Iseyiri, abami ba Edomu. Kandi aba ni bo bami bimaga mu gihugu cya Edomu hatarimo umwami mu Bisiraheli. Bera mwene Beyori yimye Edomu ururembo rwitwa Dinahaba. Bera atanze Yobabu mwene Zera w'i Bosira yima amukurikiye. Yobabu atanze Hushamu wo mu gihugu cy'Abatemani yima amukurikiye. Hushamu atanze Hadadi mwene Bedadi wanesheje Abamidiyani mu ishyamba ry'i Mowabu yima amukurikiye. Ururembo rwe rwitwa Aviti. Hadadi atanze Semura w'i Masereka yima amukurikiye. Samura atanze Sawuli w'i Rehoboti ihereranye na rwa ruzi yima amukurikiye. Sawuli atanze Barihanani mwene Akibori yima amukurikiye. Barihanani mwene Akibori atanze Hadari yima amukurikiye. Ururembo rwe rwitwa Pawu, umugore we yitwa Mihatabeli, umukobwa we Matiride umukobwa wa Mezahabu. Aya niyo mazina y'abatware bakomotse kuri Esawu nk'uko imiryango yabo iri, nk'uko ibihugu byabo biri, nk'uko amazina yabo ari: umutware Timuna n'umutware Ariva n'umutware Yeteti n'umutware Oholibama n'umutware Era n'umutware Pinoni n'umutware Kenazi n'umutware Temani n'umutware Mibusari n'umutware Magidiyeli n'umutware Iramu. Abo ni bo batware ba Edomu nk'uko ubuturo bwabo buri mu gihugu cya gakondo yabo. Ubwo ni we Esawu sekuruza w'Abedomu. Mwakire neza ijambo ry'Imana ry'uyu munsi. Imana ibahe umugisha.